Niko, ngwino hano, nyegera, ninza kukwikurira ndakagukura nabi. Igira hino. Ngwino se nyine, kutatinya zamuka, ni ingeso uri gutinya ngo bagireho. Ndavuze ngo hagarara, hagarara hase nyine, hagarara. Umutwe wawe ese ubwo bwa ko nshatse kuguhonda nabura aho nguhonda? Ubu nshatse kugufata nabura uko ngufata? Wowe nabura uko ngufata? Uri kwigira ibiki? Ibintu uri gukora na Zamu uri kubibona? Urwo guhoberana na Zamu, wa mukobwa we, ukomeje gusebya umuryango. Zamu yavuze iyajya, Zamu uramuzi. Ariko mama, ngiye numvaga nshaka umuntu tuganira, kandi wanashatse ntabwo umunyamunyu. Utatwa umuntu muganira, sindi nyoko. Waraje hano uti mama ndashaka ko tuganira, nkuburira umwanya. Ese nyoko pa nyoko ntabonetse, wabwiye so uti nshaka ko tuganira, kuburira umwanya? Papa se arahari? Wumva ko ushaka kuganiriza ari Zamu. Ngewe ndi kumwe na Zamu kubera ko mubwira akanyumva, mba numva ari we ameze neza. Ariko barakuroza ahari si gusa, ariko uraroza. None se mukobwa, wabuze undi mungana utagiye kuri Zamu? Muri iki gihugu cyose kingana gutyo wabuze undi mungana? None se Wabuze undi mungana? tubana muri runo rugo. Ariko urarwaye si gusa. Niba iki Zamu yaguhaye? Ndetse ubwo mu mutwe wawe utekereza neza, cyangwa n'amazi ari gucubangana? Ni ibiki uri gutekereza mu bwonko bwawe ku buryo utekereza Zamu? Ariko ibyo waketse ntabwo ari byo mama, twari turi kuganira byonyine. Muraganira maje nsanze mutamatanye, mwaganiraga kuganira bivaho muramatana. Iyo ntahinguka hari gukurikiraho iki? Ariko dore ko bantu mushishwa nabi, nkasanga wa mukobwa we nakubagira ibisiga, naguha imbwa zikakurya, naguha imbwa zikakurya. Hari ijambo utatinyuka kumbwira, nawe urabizi. Zamu utangiye kumuhobera, ejo hazakurikiraho iki? Ejo bundi hazakurikiraho iki? Uriya ni umugabo, nta soni murihobereshwa Zamu. Wowe uti mama ari mu nzu, nta mama izi saha ntabwo ajya asohoka mu nzu, namuziritse. Zamu ngwino hano nkubwire, sha ngwino nkugwemo. Utaho umukecuru basize ndahazi, wowe ngwino ngwino. Nzaguca umugongo, nzaguca umugongo, kwikora inyuma bikugore wowe. We ntabwo wanzengereza, nta nubwo wananira. Ntujye ngo nyirakwirukana umuzamu, sinshobora, kuko hari byinshi arinda, ndinda ibisambo. Wowe rero, wowe ibyo nagukorera nawe ubwawe wazajya utekereza mu buzima bwawe, igitsina gabo ukagiburusha. Ubwo ubu tuvuga nta soni ufite, urumva nta kimwaro ufite. Iyi nkuru nyibwire shanti, bibwire papa wawe. Ubu se ko nkubonye ntinyuka nyuka, hagize undi ukubonye? Zamu toga, Zamu utazi kwishyira amazi ku mubiri. Ariko mama, ibyo waketse ntabwo ari byo. Ariko se ibyo naho ibyo nabonye. Nubwo se abantu babyara abandi nababyaye. Aya makosa bazayishyura, kandi uwo munsi ukuri kuzamenyekana. Amaso yabo azuzurayo amarira n'akababaro kenshi hamwe no kwicuza. Ese mama, Turi kunywa amazi. Ndi kunywa amazi. Kubera ko bigutunguye. Urantunguye. Ese ko ntanywa inzoga namwe. Mazira. Mama. Wowe mbonye nabi. Oya, ntabwo ari ukukubona nabi. Neza wihumurije iki? Ndagira ngo ko ari amazi buzi. Mbese nanywa inzoga? Uya wenda hari akandi kantu wakamuriyemo nk'akadimu. Ariko mana nakijijwe reka. Kizwa mwana wanjye, kizwa. None se kukijijwe tutarasohoka ngo tujye kubonana? Murega guhura na Christian dushaka tuzahura narahindutse narabaye umwana mwiza witonda. Mubwire ko na hoteli tuzajyamo namaze kuyibona. Rahira. Ni ukuvuga ngo hoteli wamaze kuyibona, ikisigaje ni ukumubwira. Namaze kuyibona. Kandi njyewe ikintu nitumye ntabwo kijya kinanira, nawe ntazananira. Njye nzamuzanira. Gusa icyo usabwa mwana wanjye ni ukwitwara nk'abakobwa. Ukagaragaza indero, ukagaragara nk'umukobwa warezwe. Nkitonda se. Ya magambo yawe usukiranye ukayasiga hano mu rugo. Ari buri guterana na mukuru wawe. Nuko mba ndi kumwe n'uriya, ariko urabizi ko undi nitonda. Si uko wandeze neza. Utazankoza isoni. Oya, ntabwo nakoze isoni. Nanjye ibyo nsabwa urumva ndi kubitegura. Nawe ibyo usabwa ni ibyo. Mama we ntugire ikibazo. Niba hari ikintu nkeneye Christian mu buzima bwawe, kandi nanjye sinatuma muhomba. Niba ari ukwitwararika gake gake, niba ari byo nsabwa, ibyo nta kibazo. Ngomba kubikora nanjye gake gake gake, nitonze, ndi umwana mwiza, ku buryo ntanga tipu, nkahereza tipu nk'umuntu uri kutwakira nyine kugira ngo iyo ni gaspillage ntabwo bikenewe. We mva mubwire we ikintu buri uba wicishije umuhungu. Twe turi abana bato kavuga ngo dusigaye dutereta. Nuko mwumva muri ino minsi iyo umuhungu abonye utanze tipu nyine abona kugira umutima woroshye, ushaka no gufasha nyine, ukunda gufasha abantu, kandi n'ubundi urabizi ngenda gukunda no gufasha abantu, wenda nuko ntaragafata. Ariko atarimo gusesagura. Nyine ntabwo nasesagura, ariko nyine ukajya useka nk'uweta yakora nk'akakosa kakumena mu matwi ngo yasohoke, kandi ubundi urushyi hafi aho. Umukobwa wanjye. Ukuntu ugaragaza nyine. Ni ukwitwararika. Ariko ugomba kwitwararika. Nkerekana ko nyine narezwe nawe na papa, kandi arabizeye. Kandi mwana wanjye ikintu nkwifuriza muri ubu buzima, nkwifuriza ibyiza. Ndagukunda urabizi, ibyiza iyo bikugezeho njye bingeraho byikubye inshuro ebyiri. Nawe ndagukunda mama. Ubwo rero ikintu usabwa ni ukumva inama zanjye ukazikurikiza ukazigenderaho. Ndabizi ibindi byose bizagenda neza. Mu izina rya Yesu bizagenda neza. Humura mama, ntabwo nzagukoza isoni. Ego ndi umusaza, I know sometime, ariko nyine hari igihe kigera umuntu areka akabasera. Erega mama nubwo okay ndi umwana ariko narakuze. Yego. Umaze kuba inkumi. Umaze kuba inkumi. Umwana ugiye no gushaka. Kujya mu rwayo. Ubukwe ni vuba, ahubwo tutangiye dutegura imishanana. Ubukwe ndabureba rwose, nkabureba. Ariko tukabyina mu bukwe. Ego. Nta mugeni ubyina. Reka. Njye nzabyina, umva kandi mama ni ubukwe bwanjye. Reka ubukwe bwa rimwe. Nzabyina mu bukwe bwanjye, nanafate mikoro ndirimbe. None ngomba umva. Nzaba nanatumiye n'abahanzi. Wenda bubu. Nyine baririmbe nanjye ndirimbire Christian. Uyu mukobwa Ese nyine uburyo akinerekana urukundo rwanjye ngomba kurumwereka muririmbira mu bukwe bwacu, ni nka surprise nzamukorera. Aho nabonye umugeni waririmbye, ubwo uzaba ubaye uwa mbere. Ubu uraho utararirimbira papa? Mana yanjye, none aravuga tubabaye. Ahubwo papa wanjye numva umva rero nkubwire, uze kumutura uturirimbo tw'urukundo, kumva papa rega aba akeneye nawe kwishima, rega ntabwo murasaza cyane, ese sibyo? Jya umutura uturirimbo, muririmbira ati nge Nagereyo. Nagereyo. Mama, ni ukuri, ariko jya uba romantique mama, nawe uransebye, wagira ntabwo wambyaye, uzi ko nkurusha kuba romantique. Rwose ndabiguhariye, byigumane. Oya. Byigumane, dore nywa amazi yawe. Nywa amazi birashira. Ni ukuri jya utama uturirimbo turi romantique, ubyine, Ya. Ntabwo umaze kurya, uri kwarurije, ese uri kwarura? Nase Zamu yari. Gide. Zamu. Ugiye gushyiraho n'inyama ku isahane papa ariraho, ariko ubanza utumva ikintu kijyanye no kumva barakiguhannye, sibyo? Tujye tuvugisha ukuri, wenda tuvuge ngira umutima mubi, sibyo? Ariko se tuvugishe ukuri, ushobora no gufata purasitike ngo abe ariyo umuheraho, ni ngombwa umuhere ku isahane y'idongo ya papa? Ndakira bite? Mwiswe mubi nanone, ndi kukubaza nsubiza. Nyina kirabirya. Nkubaje njye sinaguye ko cyangwa ubirya. None kuri kwanga ko mbihazamu. Ndi kukubaza ngo ushaka kugabura twe n'ibiryo tube tubyihoreye, wenda iyi sahane niyo uheraho umuzamu, isahane papa ariraho. Isaha yari bushire mu nda. Nikose ko bajyaga bavuga ngo ugira umuco, uzubaka, uzi gukora ibiki n'iki. Nkurasha barakuntumye. Reka nkubaze, umugabo wa isahani azariraho n'umuzamu wazayiriraho, cyangwa nuko papa utamwubaha? Njye se nzubakira urugo mu rwawe. Ni ukuvuga mu rugo rwawe umugabo wazajya amara kurya yoza isahani, umuzamu wahita ayiriraho, nurangiza umugabo wayongera ayirireho nijoro, right? Njye ntabwo bikureba. Oya, ndi kukubaza. Urambaza se ngo bimaze iki? Hari ukuntu uba ukuriye ubusa, ni ukuri iyo mbonye mba mbona ukuriye ubusa nk'igihaza, kubera yuko nta na rimwe ndicara ngo numve ikintu ubona muri uriya muzamu gitandukanye, ko ntarabona abandi bakozi bose bagiye baca hano ko utabibakoreraga mbese. Niki kiri special kuri uriya? Ahubwo njye ndibaza ikintu mupfa. Ni iki? Noneho Ku buryo uhora uraje icyo ugiye ubu gukora ugiye cyose. gushyiraho inyama, ushyireho salade, ushyireho amafiriti, ushyire zamu. Cyane. Kabi kabi ngamushyire kabi kabi ngabimuhe nyine sha, ndabimurutse. Ese urabisubira? Urabisubira? Cyane. Ese uragira ngo uzabyibuhe urenge aho ngaho? Cyane. Benda kukugurisha ngo utazahomba. Aho umva icyo ubwo ni bwo busobanuro bwanjye, ubundi uri umuntu w'umugabo wese ukuri uri ikigori. Imana, muri buno buzima nari nzi ko nanjye nk'ubu nakwicara nkavuga ngo mfite sister wanjye mukuru wangira inama, ubu nshatse kukugisha inama nakugisha inama, reka reka uridegede, reka reka, kubera iki ibintu byose uba wumva wakigira inosa, ugaragara neza, zamu muhere ku isahani papa ariraho, icyayi mushyire mu gikombe mama anyweramo, iki ese muko nta cyubahiro kiba muri wowe? Ego njyewe ngira agasuzuguro, naho se wowe nambe nanjye nsuzugura abantu ntazi, abazamu wenda abantu baciriritse, we ko usuzugura ababyeyi bakubyaye? Urumva njye nta hantu dutandukaniye. Ariko uzi igihe ko igihe kizagera na Satani akakwanga? Ko numva se bikubaje, kandi igihe bazanga ni wowe. Kuko umutima ufite. Ah, wowe ufite mwiza? Ah, ufite mwiza. Ako niba ufite mwiza, jya umbera urugero rwiza. Ninjya mvuga tsa, ujye uvuga ati nakundi nyine. None se ko afite umutima mubi, kamwakira? Eh? Undeke, kuko ndacyocora nawe ugacyocyora. Ubwo rero niba Satani azanyanga, nawe ubwo ntazakwemera, kuko njye nawe turamurasa mwereka. Ukuntu ntaramurasa nawe. Eh. Njye ndeba ibintu. Uravuze ngo mama na papa ntabwo bakubyaye? Sha. Ariko sha, nanjye ako kantu njya nkibaza kubera Ibaze yuko nanjye ndakibaza ubugoryi kuko ugira. Ntabwo umutima wanjye wahura Ubugoryi, oya. n'uwawe. Ntabwo ari umutima. Umutima urawugira, ko ufite ubugoryi mu mutwe kuriya ubusa. Ni ukuri imyaka ufite n'ibintu utekereza ntibihwanye. Gusa nyine ngaho bimushyire, niba uri umugabo komeza ushyireho ubimujyanire. Gusa arabirya nanjye ndamurya. Ko umwana ariko warenzaho zamu. Sawa, try me. Ndaje mbimuhesha. Ubu igihe hari ngiye kubwira Nicole ko mukunda, ndebe uburyo yitwara. Ubundi hasigaye na Chance nawe mbimubwire gutyo, nawe ndebe uko yitwara. Muri bombi ngomba kumenya uwankunda ameze ntya, kandi uwo munsi nzazamura amanota ku kigero cyo hejuru kugira ngo ndebe ko uno muryango nzawukuramo umugeni.